Mwaikaze na none kuri Bansi The Life TV. Uyu ni mwanya mwiza mumenyereye twageze yiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Tugiye kwera hamwe none ahangaha ibintu 12 binezeza umugabo kuruta kuvuga ngo uramukunda. Ni ibintu by'ingenzi badamu bakobwa mugomba kwitaho. Turifashisha igitangazamakuru cya Brain Facts cyo kuwa 10/7/2023. Ni ngombwa yuko ibintu biha agaciro. Ibi bintu utabiha agaciro utabyitayeho ubasha kuzimiza umugabo umureba. Abagabo ni banyamugiyo biri. Ibi bintu bitahari rero umugabo nako nta gaciro muhaye utamwitayeho abasha kujya kubihiga hirya no hino aho biri. Rero hari abantu bajye bavuga ngo umugabo utagukunda, umugabo utagize gute. Rero ukuntu fiziyoloji cyangwa se psikoloji y'abagabo ikoze itandukanye n'abagore, abagore bayoborwa n'amaranga mutima, abagabo ntibayoborwa n'amaranga mutima, bayoborwa n'ibintu bareba. Rero ibi bintu byinshi umugabo ayabona ko ari ibintu bitagenda, biragoye ko umugabo yihangana. Niyo mpamvu bakobwa badamu mugomba kwiga ibi bintu mukabiha agaciro. Ikintu cya mbere, iyo ukora ibintu utabyitayeho bibabaza umugabo. Umugabo akunda ngo ukore ibintu ubyitayeho. Iyo ukoze ibintu byitayeho kuri we ababona yuko koko umukunda, ari w'ingenzi mu buzima bwawe. Hari abadamu rero he bimwe na bimwe bajya bakora ibintu batabyitayeho, ugasanga bagiye kwakira umutware wabo bari ku meza bari gufungura, ugasanga umugabo ugore yibere kuri telefone, yibere kuri Facebook, yibere kuri Instagram, yibere kuri chat, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo bintu umugabo yabireba nubwo atakubwira yuko nyine utamwitayeho, niko kumubwira ngo nta gaciro ufite mu buzima bwawe. Niyo mpamvu rero iyo ukora ikintu muri kumwe abakeneye ko ugikora umureba mu maso, kandi iyo ubikora umureba mu maso urimo kumwitaho, bivuze ngo uri ingenzi mu buzima bwanjye kandi ndagukunda. Nicyo biba bisobanuye. Abagabo rero aho bava bakagera nago bashimishwa n'umugore ukora ibintu atabirimo, abikora rwose yibereye mu bindi. Iyo rero ubikoze wibereye mu bindi kuri we abona yuko ari byo wahaye agaciro utamuha agaciro. Ikintu cya kabiri, kumuhobera agiye cyangwa atashye mu masegonda nk'arindwi. Buriya ikintu kitwa guhoberana abantu benshi ntajya bagiha agaciro, ariko ni uburyo bwo gutanga affection, ni uburyo bwo kukwereka umuntu ko umwishimiye, ko akunezeza kandi ko nawe umunezerewe. Rero niba umugabo agenda ugasigara uryamye cyangwa se yanataha ugatuma abana cyangwa abakozi bajye gukingura, ntabone yuko unamwitayeho kuri we nubwo atavuga, hari ikintu babisobanuye. Bisobanuye yuko nta kintu avuze mu buzima bwawe. Ikintu cya gatatu rero, kumutekera by'umwihariko ibyo akunda. Hari ikintu kijya gitangaza ugasanga umugabo ari kumwe, umugore ari kumwe n'umugabo ntabwo azi ibyo umugabo we akunda. Bivuze rero ngo biba ari ikibazo. Hari ahantu nigeze kubona abantu bari mu biganiro babaza umugore baramubwira ngo umugabo akunda iki, usanga biramunaniye. Umugabo yoga kangahe ku munsi, usanga umugore ntabyazi. Nshuti zanjye badamu bakobwa, buri yubana n'umuntu mukunda umwitaho ibye byose ububizi. Rero niba ubasha kuba utazi ibyo umugabo wawe akunda ngo ube wamutekera, kiba ari ikibazo gikomeye cyane. Ubwo rero abagore mutakikoze igikoni ndabahannye, abakobwa mutajya muteka bivuze ko nimujya n'umugo zanyu ntimuzateka. N'umugabo adakunda ibiryo uteka ukabona igihe cyose akunda kabari, ntabwo ikibazo ari ibiryo, ahubwo ikibazo nuko haba hari undi muntu mu buzima bwe. Ni ibintu mugomba guha agaciro. Umugabo wese ahava akagera ntabwo ajya akunda umugore umushumuriza abakozi ngo abe aribo bateka, ariko nujya ubona ukabona umugabo urateka ntarye, bivuze ngo hari undi mugore cyangwa undi mukobwa mu buzima bwe aba yiheye. Niyo mpamvu igihe cyose kurya mu kabari nibyo aba yashyize imbere. Cyangwa se mo kimwe, ubutazi guteka, niba utazi guteka ukamuzana ibiryo bitobanze bitameze ukuntu
ntabwo azakubabaza azajya akunda kurya mu kabari. Mujye mubanza mumenye impamvu abagabo barya mu kabari. Ese nuko mutazi guteka? Ariko nubundi guteka ntabwo ari ibintu umuntu yavuga ngo ntabwo azi, kuko YouTube zirahari ubatanabizi wabyiga. Rero niba utateka mudamu amanota urimo kuyamburwa. Hari abagore n'abakobwa bazi guteka, umugabo nagenda agahumirayo ntuzavuge ngo simba nakubwiye. Ikintu cya kane, kwambara imyenda akunda byerekana ko ukimwifuza, kuko akenshi umugore akunda kuba mwizi we hari umugabo mu buzima bwe. Niba rero umutware wawe ari mu buzima bwawe, mukunzi ari mu buzima bwawe, bituma ubasha guhora wiyitaho, wisukura, wikesha. Ndetse abagore bakunda kwambara imyenda itukura ni ibintu bizamura amarangamutima y'abagabo. Icyo twita ni ikintu kiri aphrodisiac, gizamura ibyiyumviro by'umugabo agahora akwifuza. Ni nk'uko ubushakashatsi bwabibonye bwa University of Rochester yo muri New York, Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Babibonyeho ubushakashatsi ko abagore bakunda kwambara neza, by'umwihariko bakambara imyenda itukura, ni ibintu bikurura abagabo cyane. Gatanu, kwiyitaho. Umugore akiyitaho, akarya ibintu bikwiye, agakora siporo, akajya akora ibintu bituma ananirwa, amanurirwa stress, ibintu bimukiza stress, ibintu bituma yita kururwa, agahora ari umukobwa, ari umudamu mwiza rwose udasaza imburagihe. Buriya abagabo bakururwa n'ibyo bareba. Iyo uri umugore wijwingiriza ukajya ubo ushaje, abagabo ntabwo bakunda abagore bashaje, kuko uzabibona ko ari n'umudamu uba ufite imyaka myinshi, ariko wamureba inyuma n'ukuntu aba yambaye ukabona ni mutoya. Rero igihe cyose uhora wiyitaho ni ikimenyetso kimubwira ngo urashaka kurambana nawe. Badamu bakobwa, mutajya mwiyitaho, ibi ni ibintu by'ingenzi. Abagabo bagenda bakururwa n'ibyo bareba. Iyo rero utakiri mwiza, utiyitaho, utakaraba, utasokoza, udacyo, utisiga utuntu twiza, utaduparufe, utazi iyo tuba, akururwa n'abariya abagore n'abariya abakobwa bameze uko nguko biyitaho nyine. Gatandatu, kumuha compliment. Igihe cyose akoze ikintu icyo aricyo cyose cyiza, ukamugushimira yuko unyuzwe n'ukuntu akora ibintu, ibintu byose uko abikoze, ukamubwira neza yuko unyuzwe, unezezwa n'uko akora ibyo bintu, ikintu icyo aricyo cyose umugabo akoze, uba ugomba kugishima, ukamuha compliment. Ubasha kumubwira compliment atari ukuvuga ngo urakoze, ahubwo kumubwira ati nezezwa n'uko kuntu ukora ibintu, ibintu byose uko abikora ukabinezererwa nyine. Niyo utanavuga kandi uryo umwenyuramo, uryo umurebamo, ni ibigaragaza yuko nyine wishimye. Karindwi, kumutera imbaraga ngo yihe nawe umwanya. Hari abagore bafata abagabo bakabagira nk'ingaruzwa meto mu rugo, umugabo ntaje agira ahantu ajya uretse kuva mu rugo ajya ku kazi, akava mu kazi ataha, ntashobora gusohoka n'inshuti ngo agende yicarane n'inshuti bakine baseke. Rero iyo umugabo umwemerera kujya mu nshuti agasangira n'inshuti agaseka n'inshuti, ni uburyo bwo kumuha liberté. Kandi abagabo aho bava bakajya bakunda liberté, bakunda freedom. Ntabwo abagabo bakunda ko ubafata nk'umutungo wawe. Umunani, kuba uri umugore uboneka mu mabanga y'urugo, igihe agukeneye akakubona. Nimba atakubona rero biragoye yuko azabyihanganira, azakujijisha, azajya gushakira abandi bagore ku ruhande. Nongeye mbisubiremo, amabanga y'urugo afasha umugabo kugira dopamine. Mu gihe cy'amabanga y'urugo iyo ashoje, umusemburo wa dopamine utera ibyishimo, akanyamuneza, iyo umurimo ubaye mwinshi bituma umunsi w'ejo awukora amerewe neza, anezerewe, agakora amafaranga akanayabona. Ariko iyo yarakaye bitewe n'uko rwose ibyo bitakoreka, uhora udahari utaboneka, bituma n'undi munsi ukurikiyeho aba afite umuna, aba afite amahane, afite umushiha. Rero nako nta mugabo ugira umushiha, aba afite amahane gusa, avuga nabi, akubita ibyo abonye byose. Ni nk'uko nawe mudamu bikugirira umumaro, ko umusemburo wa oxytocin utuma wiyumvamo kukunzwe, nawo niho uvubuka.
Rero iki kintu ni ikintu cyo guha gaciro, si ikintu cyo kwirengagiza. Abakirengagiza rero mumenye neza yuko mutarimo gukora ikintu cy'ukuri. Rero abagabo bo ntibashobora kwihanganira iki kintu. Akenshi abagabo batabasha kubona abagore babo icyo barizakora n'ukujya gucomoka ku ruhande. Ufite udafite utizeye ngo acomoke we azakora kiriya kintu kibi cyane cya masturbation yiyangize mu gihe gitoya, usange imyanya y'ibanga irapfuye burundu umubure nawe umureba. Icyenda, kumubwira ngo urakoze mu tundu dutoya yakoze, kumushimira ibyo akoze adategetswe gukora. Ntabwo ari byiza ko umugabo yiyumva mu itegeko ryo gukora ibintu, ibintu byose yabikoze akanezerwa kubera yuko amushimye ejo akora ibirenzeho. Abagabo batajya bashimwa nta kintu bakora, hari igihe akora ikintu yabona utamushimye agatabona ko nta kintu yakoze ejo ntabwo yongera. Abagabo rero nabo bakunda gushimwa. Icumi, kumusaba inama bibaye ngombwa byerekana yuko umwizera, umufitiye icyizere yuko yaguha inama. Inama mu buzima, inama mu bijyanye n'imishinga yawe uba ushaka gukora, akaguha inama kandi iyo amaze no kwinezerwa aguha inkunga. Rero kumusaba inama ni ibintu by'ingenzi. Rero umugabo udasabwa inama rwose aba yumva neza yuko uri umugore gabo. Ibyo bintu ntabwo bimunyura. Cumi na rimwe, kureka akisobanura mu bibazo yagize cyangwa mu makosa yakoze. Hari igihe umugabo akora ikintu kikabikosa umugore we rwose bigatuma atamuha umwanya ngo yisobanure. Kandi buriya umuhaye umwanya akisobanura ukamutega amatwi, bishatse kuvuga yuko nyine ukimuhaye agaciro. Ariko iyo utamureka ngo yisobanure, igihe icyo ari cyo cyose umugabo atisobanuye, ntushobora kumenya neza niba ibyo akubwira ari ukuri cyangwa se niba ari ibinyoma. Iyo umuntu rero yisobanuye ukamureba mu maso, amarangamutima yo wize kuyakoresha ubyiyumvamo ko arimo kukubeshya cyangwa se arimo kukubwiza ukuri, bigatuma utangira kumugenzura. Si ngombwa amahane, ibintu bikora bucece kandi ugiye kikagera ukabona umugabo ibyo arimo gukina ibyo ari byo. Rero byureka umutware yisobanure, byureka umukunzi yisobanure ku makosa cyangwa se ku bibazo yagize bitakunejeje. Icyanyuma noneho rero, ni ngombwa yuko mujyana ibihe mubasha kujya gusangirira ahantu runaka, kwifotozanya nawe amafoto rwose amwe muba mukina, muba mukora utuntu dutandukanye, muri kwiruka mu muhanda, murimo gukora siporo, murimo kwicara ahantu runaka, niba ari mu byatsi, niba ari mu ishyamba, ahantu hose mwagiye mukifotoza. Ibyo bintu nabyo ni ibintu by'ingenzi umugabo aba akeneye yuko biboneka mu buzima bwe. Ibi rero iyo ubikora umugabo ni nk'aho urimo kumubwira yuko umukunda. Kutabikora ni ukumubwira ngo nta kintu ubuze mu buzima bwanjye rwose, nta kintu umbwiye, nturi uw'agaciro, nturi uw'umumaro. Abagabo rero iyo batanabivuga abadamu bimenye, umugabo ukomeretse amarangamutima yiwe nta nubwo anavuga. Ntabwo azakubwira ngo kuki wakoze ibi, kuki udakora ibi ngibi, arakwihorera. Ahubwo icyo aguhanisha ni ukujya kukuzanira abandi bagore n'abakobwa, kuko iyo abura utamwitayeho akajya gushaka abandi bamwitaho, arabizi neza yuko nubimenya bizakubabaza nyine, umone ko utamuha agaciro hari andi bamuha agaciro. Ntabwo akenshi abagabo bacomoka kubera ariko bashaka gucomoka, hari n'igihe bacomoka kugira ngo bahane abagore babo babigize ukuntu. Rero badamu muhumuke, mube maso. N'umugabo wawe yagiye akenshi ntuzabigiraho amahane, ahubwo uzabanze ucukumbureyo ko nta ruhare ubifitemo kugira ngo agende. Ntabwo ari ukumuha uburenganzira bwo kugenda, ahubwo ubimenye neza yuko abagabo benshi bacomoka abagore baba babahaye umwanya wo gucomoka. Ibi bintu ntabwo baba babibona, si ngombwa yuko waba ubikora byose, ariko byanze bikunze iyo umugabo anezerewe mu rugo yishimye bitewe n'ibintu ugenda umukora no gutamugura kumukunda rwose aranyurwa. Kubwira umugabo ngo uramukunda kandi yataha ntumwakire, kubwira umugabo ngo uramukunda yataha yajya ku kazi ntunamwereka yuko rwose unejejwe n'uko agiye ku kazi. Kubwira umugabo ngo uramukunda ntumutekera, ntumumesera, ntabwo ujye umenya amasogisi ye n'amasuvetoma yiwe aho biba, ahubwo mukozi ni ubikora. Urwo rukundo rero ndarugera ku mashyi.
nubwo hari abagore bagira ingorane bagashaka abagabo badasobanutse, ibi byose ukabikora kabihidebe ugasanga nta kintu bimubwiye, ariko yurangiza inshingano zawe. Ibi bintu rero kubikora ni byiza, birubaka, bituma nawe uhora wumva uryohewe n'urugo n'urushako, ukumva rwose umerewe neza. Ariko niba utabikora nawe nta kintu cyakuzanye aho muri urugo. Iyi ni inshingano zose mudamu uba ugomba kuba ufite, ni inshingano uba ugomba kuba ufite ku mukunzi. Bimwe na bimwe muri ibi ngibi uretse ibijyanye n'amabanga y'urugo n'ibyo ugomba kwiyengeseraho ku mukunzi, ariko ibindi byose abakeneye kubyumva no kubibona. Rero n'ubu utabishoboye, harandi bagore n'abakobwa bashoboye, bazi guseka neza, bazi kureba neza, bahora bitayeho, bazi guteka neza, batajya bakira abagabo ngo bajye kwagura ibiryo mu maresitora cyangwa mu mahoteli, wowe urahuricaye aho ngaho urimo gutonora inzara gusa, urimo urasokoza, uri kwisiga. Umugabo ntabwo ibi narimo kwibona nagucika ntuzagire ngo sinakubwiye. Nubwo harimo n'abandi wabikorera ntibabihe agaciro, ariko nibura rangiza inshingano zawe. None umugabo naba ifite uwundi muntu uri mu buzima bwe, ibi bintu iyo ubikora gutya, iyo umugabo afite undi mugore mu buzima bwe nabwo urabibona, uko ubuzi neza yuko nta kintu utakoze, inshingano zawe zose uwo wazibubahirije. Ariko nutubahiriza inshingano ukumva umugabo yagiye, ntuzamurakarire, ntuzamutuke, ntuzakore iki n'iki, ahubwo ujye umenya neza yuko wamuhaye umuryango agacamo agenda. Rero nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kubambwira mu byo ntavuze? Cyangwa muri comments. Niba mushya kuri channel kura like, kura subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Igiciro kubana namwe, kubana nanjye dohotewe impuhwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.